Abakozi basaga 20 bakorera company isuku Vision Waka ikorera mu karere ka Nyarugenge mu mirenge itandukanye igize aka karere nibo bakoze igisa n'imyigaragambyo mu mudugudu wa Birema mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara ngo nyuma yo kumara igihe gisaga amezi 4 badahembwa ngo ku buryo byabagezeho ingaruka aho bamwe basohowe mu mazunga abandi bakaba barara muri za ruhurura kuri uyu wa gatanu ngo nibwo bafashe icyemezo cyo kujya kureba umugapita wabo ngo kubera yuko rwiyemezamirimo wabaye akazi witwa Uwanyirigira Jose bo batari bamuca iryera ngo baherukana abamasezerano y'akazi gusa Ameza ne baturereka igihe kije n'ikinini kandi tuba mu mazu y'abandi tugomba kwishyura. Uri korona twarakora. Uri korona twarakora. Akarere ka Nyarugenge kadura ibyangombwa batuzani. Urahamagara ngo nashaka yihorere ngo tumaze kubarega n'ubundi. N'ubugome bafite. Atwereke niba ari uyafite niba ari rwimeza mire uyafite nawe naze adusanga hano nta handi bakora. Aha muri ni kwanda. Ni nawe tubona ni nawe udukoresha n'uwo ngo wawe. Ni nawe usanzwe aduhe. Atwereke niba ari uyafite niba ari rwimeza mire uyafite nawe naze adusanga hano nta handi bakora. Aha muri ni kwanda. Ni nawe tubona ni nawe udukoresha n'uwo ngo wawe. Ni nawe usanzwe aduhe. Yitwa nde? Icyifuzo cyanyu ni iki? Icyifuzo ni uko baduhemba wenda bagahamana akazi kabo tugataha kuko n'ubundi ntacyo amafaranga yabatumarira. Badusohoye mu mazu turi hanze ntiwabwira ukwezi ntabwo baranyishyura ukwa kabiri ntibaranyishyura ukwa gatatu ntibaranyishyura ukwa kane ntibaranyishyura ngo turekere mu nzu ye kandi hari abakeneye kumwishyura bakayijyamo. Ubwo ari abatarabaha aya mafaranga murabigendamo yatubwiye ngo arayafite ariko ntakiduhaye dore ikindi kibazo dufite agahinda tugize ni uko ahise ahamagara rwiyemezamirimo akavuga ngo ayo mafaranga n'ubundi nushaka uyiherorera ukwezi kumwe n'ubundi bamaze kubarega bagiye ahantu hose naha ngaha n'abanyamakuru baje n'ubundi ntacyo biri butange nushaka unabihorera ugahaka agahinda duhise tugira niyo mpamvu turi gusoye hano ahubwo byanaba ngombwa inzego z'ubuyobozi zo hejuru zikaza nazo zikabidufasha kubw'iryo jambo bavuze kuko riradukorogoshoye riranadukomerekeje nk'abantu natangiye kuryama ku gasozi guhera ku wa kabiri n'abana babiri umbabarire umbwire ukuntu nakumva iryo jambo n'inzara n'iki ngo no kwa kwezi kumwe ukwihorere urumva ngo kwihorera n'ubundi bareze ngo n'ubundi ntacyo bizavuga wumva ijambo agiye rinkomerekeje nkaba ngikomeje gukomereka n'ubungubu niyo mpamvu ugiyeho rero twaguma aha ngaha inzego zo hejuru zikabidufashamo ayo mafaranga tukaraha tuyabonye ngaka akagambane twiyumviye n'amatwi yacu ntawe ubitubwiye rwose ayo mafaranga murimo kwishyuza nangahe kuri buri muntu kuri buri muntu Ameza ane batufite umukanda w'inzara n'ubutwana twanjye nadusize ku gasozi maze kubera ku wa kabiri ndara hanze ndara inganje ku gipangu cy'umuturage ndara inganje mu iteme ndara inganje muri rigori urebe nuko nsa kuko ntaheruka no kurya nabo nabyaye inzara yabi iki kibazo mwakigejeje ku karere karere karakizi akabaye ikibazo n'umurenge turashyira arababeshya ko mu karere arabizi uretse ngo akarere akarere karabizi ushinzwe gutanga amasoko mu karere witwa Wema arabizi hari nundi mugabo wo ku karere ubizi uretse ko tutamuzi twebwe no ku murenge wa Muhima barabizi utugari turabizi ba sede bose barabizi nta muntu atabizi nta buyobozi butabizi uyu mugore ahubwo wagira ngo afite ikintu yishinjikirije mukeka impamvu mudahabwa amafaranga ni nuko batasohotse impamvu aya mafaranga tutayabona karere twihamagariye ushinzwe amasuku mu karere atubwira ko bafite amanyanga ngo bakoze impapuro bari bagiye gusinyisha ku karere ngo duhembwe barazica kandi aka karere ntigafite uburenganzira bwo gusohora ayo mafaranga batarabona izo mpapuro bagiye bica ngo bashake izindi nshyashya bagire ahubwo bo ni akagambane bafite ubwo kutwambura kandi bajya kumuha kano kazi yari yemeye azishyura mpaka akarere kamuhaye amafaranga none ntari kutwishyura ngo ahindukire yishakira akarere bagiranye amasezerano
ahubwo ari kutwambura. Ariyo yo kampani yanyu yitwa ngo iki? Yitwa Vision Work. Vision Work. None ko numva Vision Work baya ahubwo kiri waka. Kiri waka. Kiri waka n'inyatsi. N'inyatsi. Baduhinduye abayobozi tutabaye ngo na tubu. Turara mu mateme kwa kwiyishiraga imiryango tubamo. Kwaje turabavana arahano na muntu utabavana. Tuje guhahira ingo za. Tuje guhahira ingo za. None ahubwo turimo turazi ingo zacu turimo turazikosoma ahubwo twebwe twaga kuziteza imbere kwaga kuya kuba turimo tuziteza imbere ahubwo twebwe tukazisenya wari ucumbitse wowe njye ncumbitse hano aha hejuru hano mu birama niho njye nari ncumbitse ariko guhera kwa kangahe ntabwo ndi mu nzu ndimo ndarara muri borodi kubera iki kandi bamfitiye amafaranga 120 kuki batama ayo mafaranga bamendwa amayibobo nari yo kubera iki murasaba iki ubuyobozi bwo hejuru ubuyobozi bw'hejuru nuko bwatubera ubuvugizi bw'ubwo imirenge bakaduhamagara wa nyirigira Jose nyiri kampani tukarara tubonye amafaranga bitari ndabonye amafaranga tutabona amafaranga akamara yuko aducumi cyara tugaburira akazampaka musanye pakazanya amayo mafaranga yacu tugasubira mu rugo Hana maza kwemera ko agiye kuduhemba. Yemeza maza kwemera ko amafaranga yifite. Ayifite. Aravuga ati amafaranga ayafite ariko nayo mba ha kubera icyo kibazo. Yego twabara. Zo kuvugana n'itangaza makuru ni ikibazo. Ni ikibazo nabyo kubivuga. Ari wowe ariko bihindura ikibazo. Ari n'umbitse kugisoza. Yabajya kuduhemba neza. Ari n'umbitse kugisoza nyirinzu nabamugezemo amafaranga 145. Ubwo nyirinzu nyine yaravuze ati urimo urambesha nta kuntu wahera ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane umbwira ngo nta mafaranga babaha nanjye aha niho munsi y'urugo ndeba sohokera mu nzu abafite ubushobozi bayijyemo inzu koko nayisohotsemo guhera ku wa kabiri ndi kuryama ku gasozi n'abana wowe ni musanzwe muri abakozi bangahe mwese hamwe 33 n'abandi abandi Ngo Yibaduka ngo yarabagurisha nuko bagurisha rero. Kuri iki kibazo kwavuganye na Mumararungu Esther uyu mugapita bagiye gutera iwe mu rugo nubwo nawe yari yabanje kutwihisha kifungirana mu nzu nyuma kaza kwemera kutuvugisha yagize ati nababwiye bagomba bajya mu marine nkuko kubitere nkuko dusanzwe tubahereza ubwo nje muri pause mu gihe njye gufata umwanya kurambabuja duha amafaranga ngo nabaje hano nabinginze ngo bajya kuri tere mbaza babazana amafaranga babahembe banze kugenda
kibazo cy'amafaranga cyashyizwe gukemwa. Twabanje kubiyagisukizaho, tubaganiriza tubabwira imbogamizi zabonetse. Ariko uyu munsi ikibazo cy'amafaranga cyari gukemwa. Ubu ni uko baje hano iwanjye kandi ubusanzwe ntabwo bahemberwa iwanjye. Mbese bahemberwa kuri twebwe. Naho icyo nabasabaga namwe mubimfashijemo bajya kuri tere. Umuntu akagenda akabahenda turagenda tujyanye ntabwo tuguziga ndoraga tujya guhanga nanze tutazi ari wowe tu turagenda tujyanye kuki wowe uganga gusekuka ugashaka gusigara hano turagenda tujyanye nitutagenda tutajyanye turaguma hano ayo mafaranga kuko yahanaga azahanga abaduhembera hano kandi ibi nicyo urya turabiryaho iriya mihanda uvuga ntabwo iri iri muduhembe hangayika nk'uko natwe twahanganye umuhamagara ayo mafaranga niba yarayateguye n'ubundi ayazana ayaduhembera ahangaha tugende ubusa ntabwo twegeranye n'abandi cyangwa ubyemere tugende ukwereko mabuja agira ubwite tumwirebere watukureba niba batuzi niba batwaje amakuru niba dukotora buri munsi none tugende tukuzuye aho turajyanye kugana n'icyifuzo cyabo ubundi icyifuzo cyabo ni uko bashaka n'amafaranga iyo bashaka none ubundi bagenda kuri tere bategereza amafaranga ntibabona ataje baba ari bwo bagera bafata indi myanzuro yindi ariko amafaranga n'ubundi barayahibonera kuri tere kujyana nanjye ntabwo ari ndigeye kuyabaha nanjye ndajya kureba rwiyemezamirimo yane njye nyabaha ikibazo cy'iyi kampani ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru dore ko bamwe mu bakozi banashimangira ko kwambura babigize nk'umuco kuri bo ndetse na rwiyemezamirimo wabo akaba adashaka kwitaba itangazamakuru ndetse no kuba yagaragara ibi byatumye tuvugana na Serugendo Jean de Dieu ushinzwe itangazamakuru mu karere ka Nyarugenge mu ijwi rye ruyavuga ko iyi kampani nta mwenda karere kayibereyemo ngo nubwo uyu rwiyemezamirimo Uwanyirigira Jose ngo ari mu bitaro ariyo mpamvu bakeka ko bataba bishyuye aba bakozi nk'uko bivuga abakozi bakoze kandi bakwiye kuba bahemberwa ibyo bakoze ariko kugeza ubu nk'akarere twebwe twarishyuye ahubwo nka kampani nibo bakabaye bashaka uburyo bishyura abo bakoresheje iyo kampani nibwo bwa mbere dukoranye ni nk'ibyo uko abantu dukorana nabo uyu muntu atubahirije amasezerano dufite uko tugenda duhindura kuko nka Vision Work nibwo dutangiye gukorana nawe mu kutubahiriza amasezerano ngo bishobora no gutuma kontra ye itaronizerwa cyangwa hakabamo kuganira abantu bakareba impamvu yaba yarateye ibibazo nk'uko mbibabwira ubu muri aka kanya ariko ari mu bitaro ubwo ariko hakaba yarateguye akavuga ngo igihe haramutse habaye ikibazo byagenda bite ubwo ni nacyo abantu bakwiye kureba kugira ngo ubutaha ibibazo nk'ibi ntibizongere kuvuka ko bavuga ko kubera umuyobozi adahari abakozi bakaba babigenderamo ikibazo cya ba rwiyemezamirimo bambura abo bakoresheje ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye dore ko kimaze kuba nk'umuco mu itangazamakuru mu gihe intero y'umujyi wa Kigali bavuga ko isuku ari kimwe mu bishingirwaho mu kugira Kigali itoshye kandi isa neza nyamara babigiramo uruhare ukaba usanga guhembwa iteka bikunze kuba ikibazo cy'ingutu hakibazwa igihe kino kibazo kizavugutirwa umuti bikagushobera BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.